Ninde muremure, Zaburi na Zakayo? Zaburi niwo munini. Hano ukabona Zaburi yari umuke, ko mu murara uzubona yari nk'umuke, ari nk'umugabo w'abake. Dufata nimba ari kumunya byinshi. Muyumba ukunda wemera ninde? Noneho si twofata ngo bari bandamayize kandi ni abakera. Abakera. Ni abayumba ba kera. Ariko noneho aho ageze asigaye akora utundi udukomedi. Hello guys, mumeze gute? Mumeze fresh? Ya, twe tumeze neza, turashima, nta kibazo, turashima Imana. Ya, wowe utameze neza, take sorry, kandi nawe umeze neza, Imana iguheze umugisha. Ya, turabegereje cyane, ntayaciye iminsi itari mikeya, twabonye umugabo mushasha araje abaheze ubutumwa bwiza. Ya, mbere yuko ababwira nabanza bibwira uwo ari we. Urinde wa? Nitwa Byishimo. Vuga cyane. Bakwita? Byishimo. Byishimo. Ni ukuribwiranye cya Kinyamurenge. Turacyakomeza. Uracyakomeza Byishimo. Ukaba uri umusore cyangwa ukaba uri umugabo? Ndi umugabo wubatse. Wubatse. Gerageza kuvuga cyane. Uri umugabo wubatse? Ndi umugabo wubatse. Wubatse. Wubatse iki? Urugo. Urugo. Umugabo wubatse urugo. Ya, Byishimo. Turakwegereje cyane. Yego. Ariko ni nkaho utatwibwiye neza. Ndi umugabo wubatse. Byishimo, umugabo wubatse urugo. Muri make yubatse inzu. Nkaba ndi umugabo ufite abana. Abana. Nkaba ndi umusita. Uri umunyabungo. Umunyabungo. Imana ishimwe. Vuga cyane. Ndi umunyabungo. Byishimo, reka dukoreshe Byishimo. Byishimo. Ukora iki? Jewe. Vuga cyane, ukora iki? Je ndi icyo nkora ni byinshi. Ni byinshi. Tubwire nka bingahe? Je ndi umushemansi. Umushemansi, ubwo ni mu itorero, mu ikanisa. Aho ni mu itorero. Uri umushemansi? Ndi umushemansi. Umushemansi. Tuba dukora akazi ko kwicaza. Kwicaza. Kwicaza abakristo. Mu ikanisa se cyangwa n'ahandi no mu ikanisa. Mu ikanisa. Ubwo uri umushemansi. None nicyo kintu cyonyine ukora mu itorero? No mu mazu hari igihe twamushitaza tukamwicaza tukamwiyegereza, twamara tukamubaza icyo akeneye. Icyo akeneye. Nimba akeneye fanta tugatuma ko uwo twubakanye. Uwo mwubakanye. Akaja kubimuzanira. None wowe ntiwoyizana? None ninde wosigarana n'umushitsi? Wosigara uganira n'umushitsi? Uwo mwubakanye. Oya, uwo twubakanye ga niwo tuza dutuma. None uwo mwubakanye biramutse agwaye, ntiyosigarana n'umushitsi wowe ukagenda kuzana? Basi nogenda. Basi wogenda. Nogenda kasiga bari kumwe yamuganiriza. None wosize iyo basi. Kuravuga basi wogenda. Ti wogenda udashizeho basi wogenda. Ya. Nogenda. Ubwo uri umushemansi wo mu ikanisa no mu mazu. Igikuru cyiza ni mu mazu kwiyegereza abashitsi. Abashitsi. Imana ishimwe. Niwo mugisha baba bakuzaniye. Muratwihanganira turwaye grippe. Niwe mugisha. Ubwo none wavuze ngo uri umushemansi. None mu itorero ukora ubushemansi bwonyine? Umushemansi ni umukristo usanzwe. Usanzwe. Ubwo uri umushemansi usenga cyangwa? Turasenga. Urasenga. Ubwo uri umushemansi uko tushoboye. Mushoboye cyangwa mushobozwa? Uko dushoboye. Mushoboye. Musenga uko mushoboye. Mushoboye nka gute? Cyane. Cyane. Imana ishimwe. None mu itorero turetse ubushemansi, nduri umuyumbiho? Ndi umuyumbe. Umuyumbe. Aho nyine niho sawa. Umuyumbe. Umuyumbe. Umuyumbe ukora iki? Usenga. Usenga. Imana ishimwe. Wowe turi muri bajya b'abayumbe basirimba gusa. Wowe uri umuyumbe unasenga. Umuyumba usenga. Imana ishimwe. Muratwihanganira agakirima kameze nabi, ariko turabagezaho amakuru meza cyane. Ngo ariko n'ikirere kimeze nabi. Si ibintu. Muratwihanganira. Batwihanganire. Ariko vuga cyane kugira bumve. Ikirere kimeze nabi. Batwihanganire. Abo turi kumwe. Byishimo. Muyumbe. None wavuze wazuvuga nyine ngo uri umuyumba, ariko uravuga ariko tiwamarizi ariko iki? Ariko izigera hamwe nyine ikagera aho ngaho igashira. None wayimaze amakuru nyine yo kuvuga ngo ariko ushaka kantu ko kuvuga ngo ariko ako kantu kaza karangirira aho ngaho. Amakuru yewe ijambo nzi mu Kinyamurenge ariko haba hariho ikindi kigiye kongerekaho. Ariko ni nka basubugiye ko gukosora kikindi. Kugosora ikindi. Se no kugosora. Kugosora cyangwa gukosora. Hari ijambo mu Kinyamurenge bazavuga nyine kugosora. Kugosora ni kugosoraga nibijya za ruguru bakaza ufata ibigori abagore bagashokora, bamara nyuma yabo bagashokora cyangwa bagakoshora. Oya uva baza bashokora, bamara gushokora bakabigosora. Amen. Nuko none dushima dusubiye ku bayumbe. Bavuze ko uri umuyumbe usenga. Jewe hari ikintu cangoye mu buzima kandi nkeneye kwinsobanurira. Hari n'undi mugabo nabwiye ankosoreho akimbwire, ariko tiyakimbwira neza. Ariko Imana ishimwe ko nkubonye. Nawe urabikosora. Hari itandukaniro, hari abantu baza basirimba cyane hajya kuri podium. Bose nabayumbe. Bariya. Hariho bamwe babayumbe baza bihisha ngo nabayumbe. Akaba n'abandi babayumbe nyine nyawo. Ba nyabo. None wowe uri mubahe? Jewe nimba ndi muri bariya ba nyawo. Ba nyawo. Uri ba nyawo. Abayumbe. Ariko bari abantu bazagenda gusirimba cyane batari abayumbe ba nyabo bazadukwaza. Bazabakwaza abantu cyane. Nawe bazagukwaza. Bazabankwaza. None wo babwira iki? Ibyo twababwira twababwira ngo bareke. Bakaza binjirira bareke nti bakazasirimba. Bagende bareke. Bareke gusirimba bakora iki? Babyitondeshe bira si inshingano zabo. Zifite ba nyirazo baraba bayumbe. None none watubwiye ko zifite ba nyirazo bari abasirimba. None se none se bariya baza basirimba, hariho benshi bazasirimba bakadufasha kubera nyine ari abayumbe, hakaba n'abagisirimberi nabo ubona nyine bakadufasha. None tuzobatandukanyira tumenye ko yari umuyumbe uyari gisirimberi? Hari abayumbe bamaze igihe basirimba barasenze. Akaba abayumbe babijemwo vuba. Abo twobafata kuko ari aba pirate. Abayumbe umva hariho ba pirate na ba original. Twiyamya ba pirate. Bagende bareke. Ni bagende bareke. Turabiyamye ni mugende mureke. Bagende bareke. None umuyumbe. Umuyumbe niki? Umuyumbe ni ugusenga. Umuyumbe arasenga. Umuyumbe nusenga. Nusenga. Urakoze cyane kutubwira. Kuko hari abantu benshi baje mu materaniro binjiye gwihishwa. Binjira mu ntama ari ihene. None nibagende basenge nabo baba abakristo. Babe abakristo. Bareke kwinjira mu bamaze igihe. Amen. None byishe ninde muyumbe wa mbere uzubona nyine uzubona ku isi uzuvuga uyu Nanje kabisa uyu niwe tuvuge basi tuvuge nkabandamayize bari yanyuze bamuvuga uyu ni umuyumbe nyemera nyine basi role model wanje nyine uwo nkunda. None wowe umuyumbe ukunda wemera ninde? Noneho si twofata ngo bari bandamayize kandi abakera ne abayumbe bakera. Ariko noneho aho ageze asigaye akora utundi udukomedi yabaye umukomedi ni nkutuwe tw'udukomedi azakora aho akaba n'abandi bayumbi nyine ubona tubona kabariya ba Mbogo bari nibo bari abayumbi akaba n'abandi nyine baza baseseye mu itorero. Abo ni ababandi bari abaseseye ni ababandi. None wewe ni uwuhe muyumbe nyine usubona nyine uyu muyumbe Imana naje yomfasha nyine muyumbe nyine usuvuga basi umuyumbe nkawe nyine uzubona nyine uri umuyumbe ni umuyumbe ndamwe uratagira yandi umuyumbe usigaye aha tuza twemera basi nubwo yo batari aha nyine no kwisi yose yagiye muri biriya bihugu bya kure ni uwitwa Ndabarisha Mbogo ni umuyumbe uriya niwo twari twemera. Imana ishimwe. Yego n'abandi gani babe nkawe azakomeze. None ku isi yose niwe nyine niwe wemera nyine usuvuga nyine utagira yandi niwe barabira baguyereka ibone gute bariyaga na twegega tuvuga bari baba hano mu Burundi. Wowe kuravuga baha ariko bariyaga byo hakujyaga nukurebaga Mbogo ahari barabacu ahari turamuramukije. Imana imuhe umugisha azabe muri cya gitaramo cyabera neza. Ariko uzucumva tuzatucumva wa cyo gitaramo cyabera wowe uzubona ninde uzoba ugihagarariye cyabera. Keretse ari Yesu. Yesu konza numva bazavuga ngo hazoririmbwe indirimbo ya Mose niyo umwana w'intama. None si Mose uzogihagarira? Ni Yesu uzogihagarira. Uzogihagarira. Muratwihangane. Zagiripe za si ibintu ariko ntacyo bitwaye barabizi. Mwihangane barabizi ko ingwara ihaba. None sitwe twayizanye na sitwe twayizanye ariko uzubona yaravuye ni mubake ko ingwara zose bazavuga ngo zavuye ngo mu bunyamaswa wowe uzubona yaravuye mu nyamaswa. Uzubona yaravuye mu nyamaswa urebe muri kamera wa ko turahusha ura wasohotse. Batwihangane nuwa udufata nawe aturegere neza aturegere. None ni ubusaza none arukuntu utansubije. None kiriya gitaramo kizaririmbwa ninde uzoba ugihagarariye? Wapi abari inyuma bareke guseka ako kantu kaduciyemo. None nje nakubwiye numvise bavuga ngo hazorera indirimbo ya Mose nije ubivuze cyangwa birahaba? Birahaba indirimbo ya Mose ni umwana w'intama. None uwo mwana w'intama baza bavuga zino ntama umwana w'intama azoririmba umwana w'intama. Muri Bibiliya haranditswe ngo hazoririmba indirimbo y'umwana w'intama. Ariko tucishe make kuko tubanze dufatira bano bacu nabo babanza bakora akabo nabo bafite akabo nibareke kudusetsa kwanza nyine. None tureke duhagarare ahangaha nyine uwo mwana w'intama uzubona wowe uzubona ninde? Reka guseka wa bazu kandi wa dukomeze nta kibazo reka dukomeze. Umwana w'intama uzoririmbwa ninde? Tuvuge bukeya basi umwana w'intama uzorera imbwa nini. Niko uyu musaza anaanza twumva. Ntacyo bitwaye. Umwana w'intama uzoririmba ninde? Umwana w'intama. Kuratinya abafana. Hari abafana. Hakaba hari abafana b'abasore, hakaba n'abafana b'abasaza nyine tuba dukeneye ngo bagume badutegere. Kubera iki? Tuvuga. None ukeneye guheza abantu injiri ubigisha ijambo ry'Imana, hari ubwo ureba ngo ni umusaza cyangwa ni umwana? Uzubanziriza ku basore wa. Abasore. Uzubanza kwitoza mu basore. Nyuma yaho ukabona kwitoza ukabona guhamagara abasaza. Amen. None ngaho dusobanurire wa mwana w'intama uzoririmba ni uwuhe? Nimara tubazeho tubwire, nitumara tubaze basi ku bintu byo muri Kongo nimba wibuka. Ako ngako kanci umva umwana w'intama basi wewe kurabona ari uwuhe umwana w'intama ninde? Nuriya nyine tuzatubona cyangwa ari kuzare bazavuga indirimbo ya Mose ni umwana w'intama. Ni Yesu. Yesu ni umwana w'intama. Yewe. Dukomeze. Tujabuke muri Kongo iwacu. Tujabuke muri Kongo. Reka kwanza nkubaza akantu kamwe. Hari umugabo wo muri Bibiliya. Wo muri Bibiliya bahambye acuramye. Ninde? Bahambye acuramye. Ariko usoma Bibiliya? Gake. Umuyumba usoma Bibiliya gakeya ko tuba tuzi. Abayumbega ni bariyaga basoma za Bibiliya bari abayumbe nyawo. Nyawo. Ariko watubwiye nawe ngo ni nyawo. Cyangwa turi abanyawo. Ayaye. Ni buke buke. Ariko hazogera. Hazogera. Basi reka nkubaze muri Bibiliya basi ni kihe gitabuze? Nyine basi cyanditswe tuvuge basi ngo kivuga gutya basi uvuge nje kitabo nzi nzizaburi wowe uzi ki? Nzi Matayo na Luka. Luka cyangwa Luka. None hari undi baza bita imigani. Ahaba imigani taba muri Bibiliya ayibamo. None Zaburi na Matayo wavuze ko uzi Matayo, ninde wakoze ibihanga, ninde mugabo wakoze ibikomeye? Aya nayandi gute? Zaburi na Matayo ninde mugabo wakoze ibitangaje nyine? Reka tubaze turekera aho ngaho. Ibyo ngibyo tuzobi reba hariya muri kamera. Tuzabikora iki? Urahunga kamera. None nawe atunganirizeho. Nta kibazo gutunganiriza. None nakubashije Zaburi na Matayo ninde mugabo wakoze ibitangaje nyine uzuvuga? Tuvuge nje nka Daniel. Daniel yakoze ibikomeye. None nyakubashije hagati ya Matayo na Zaburi ninde wakoze ibikomeye? Umugabo w'igihangano. Umugabo w'igihangano. Man, izo ngizo. Cyangwa tumuzi Zaburi. Zaburi ndamuzi. Uramuzi. None uzumusoma? Zamusoma. None iwe na Matayo ni gake. Muhe musoma gake. None iwe na Matayo ninde wakoze ibitangaje? Iwe na Matayo ninde wakoze ibitangaje? Gusa Zaburi nje ndamana ari gitangaza. Noneho Daniel twagiye mu by'igitabo. Abazi ibitabo ni abapasiteri. Abarevera hariya n'abapasiteri. Sawa taco bazotubwira muri commentaire ababizi. Naho gatwegwe tujabuke iwacu. Tujabuke. Ariko kurahunga Bibiliya kandi Bibiliya niyo yadukujije urabizi. Turabizi ko ariyo yadukujije. Ariko basi ariko ninkaho ibitabo bikeya. Jewe inzi byinshi bayobu benshi. Basi Goliath na Zaburi ninde Ninde basi umugabo basi wewe wimagine ukabona yari muremure ni ngande? Ni Goliath. None ese Zakayo na Zaburi kurabona ninde wari muremure? Wa tugiye muri bya Bibiliya. Niyo tugezemo. Turatugiye tuhave. Subiza twama tuhave. Zaburi na ninde mugufi? Ninde muremure Zaburi na Zakayo? Zaburi niwe munini. Niwe munini. Munini kuzibo. Tuzi nimba yarabyibushe nimba yara sawa. Zaburi. None wozo umunyabyinshi. Abanyabyinshi bazotubwira muri commentaire. Abo abavukana nande? Na Zaburi. Abavukana na Zaburi. Sawa. Nga reka tuje muri Kongo. Ese wavye ngo ibyishimo? Ibyishimo muri Kongo. Hari imisozi uzi yo muri Kongo? Tubwira umusozi umwe zo muri Kongo. Hariho Gafinda. Gafinda na Kirungo. Na Kirungo iyo ni imisozi. Uzi inka? Ndazizi. Inka. Tubwira amabara abiri y'inka. Hariho iyitwa ngo ni Kirayi. Kirayi. Isa gute? Inka y'ikirayi ni ikiziga c'ikirayi. Ikiziga. Ibisa gute? Nono ibifite ino bucya ni ibifite ku duhogo. Uduhogo. No bucya kaburuziga. Nkaho zibintu zo muri Kongo. Aho yindi isa gute? Yindi ni inka y'umukara y'udushimba. Udushimba. None uko jewe nzi ko ikirayi ariyo y'umukara. Niko bambwiye nimba barambeshe. Hari ibirayi biratandukanye. Hari ikirayi akaba ni kiziga. Ni kiziga. N'inka y'inziga. Sawa. None inka urazizi. Inka. Akanyana k'inka kakivuka baza bakita gute? Umutavu. Umutavu. Asante cyane. Karabigisha. Wowe utabizi abana ubunyine binoga bataye umuco. Bataye umuco ntibabizi ntibona menya n'inka. Tugomba tibazi no gukama inka. None inka inka igira icebe, igira amabere angahe? Igira amabere ane. Ane. Uzi gupima icebe ry'inka uko bazaripima? Nyine ukavuga inka yacu igira icebe kingana gutya. Ni gute? Igira icebe ringana gutya. Uko? Inka zimwe zigira icebe ritoya, akaba n'izindi zigira. None zimeze uko cyagira nyine uko yoba ingana. Nuko nyine. Bazapima uko. Urabizi ejo bundi ariwo nabwiye yamambwira ngo ingana uko. Undi yamambwira ngo bazayipima gutya. Nari kugize neza kutubwira. Ngo yakubwiye gute? Ngo naramubwiye ngo apime icebe ry'inka yamagira gutya. Icebe se ryari ryabaye igikoro. Icebe se ryari ryabaye igikoro. Igikoro ni iki? Noneho igikoro ni inka izigira amahembe ameze gutya. Agiye ko guhura. Sawa. None inka. Inka bavuze ko igira amabere ane. Inka hari ikintu inka ikigira amabere atanu wa. Atanu. Bazatubwira muri commentaire. None inka umugabo w'inka bazamwita gute? Umugabo w'inka. Basi gitazibyara. Ingumba. Ingumba. Umugabo w'inka. Umugabo w'inka. Inka tigira umugabo. Inka izibyara. Ijya basi ijya nyine ikimasa basi. Ikimasa. Asandura bizi. Ikimasa. Uzi bo bintu byo muri Kongo. None ikimasa hari ikintu igira hano. Baza ipfupu. No mutazi zo muri Kongo. Karabigisha. None inka kano kinka bazakita gucikida kibacuca. Kijya kibanka. Nani. Ugwankana kana. Ugwa. Ugwa. Ugwankana kana. Ugwankana kano. Ngono ugwankana kano. Ugwankana kano. Nono ikinyamurenge ubwo bunyene kimaze kutunanira. Cyaragoye. None na sawa watubwiye muri Kongo. Muri Kongo nyuma nyine y'icyo kimasa. Hari inka turetse kimasa. Hari inka itagira amahembe baza bayita gute? Inkungu. Inkungu. Ibintu zo muri Kongo reka tubireke. Inka y'inkungu. Inka y'inkungu. None inka itarabyara, hari ukuntu inka zitarabyara bazazishira ahantu hamwe. Baza bazita gute zanka? Impogazi. Impogazi. Urazizi. Akaba n'izindi bazabajana kwawe ngo ni inkamwa. Inkamwa nizijya zabyaye. Zijya zabyaye. Byinshi ibintu zo muri Kongo urabizi cyane nikaho tutobitindaho. N'abakiri batoya nyine twobibabwira sawa kabyumva. Ngiye kukubaza, hari inka baza bita inka y'urugore. Inka y'urugore ni iki? Inka y'urugore. Inka y'urugore. Ese inka y'urugore? Icyo kibazo uteye. Tayuzi. Noneho hari inka ujana ku kimasa. Ku kimasa. Igafata amezi. Iyo nka iba ivuye mu nka y'urugore. Y'urugore. Reba hariya muri kamera. Tureke ibyo muri Kongo ni nkaho wandushije kandi urakoze cyane kubinyigisha sinyari mbizi. Wambwiye ngo inka y'ikungu, wambwiye ngo ipfupfu. Ibyo byose ndishimye ikimasa cy'imfupfu. Ariko cy'imfupfu? Ipfupfu. None hari ikimasa kitagira ipfupfu? Oya. Hari ibimasa rero ibimasa byose. Sawa. Reka tureke izo muri Kongo, reka nkubaze ikibazo. Ni ikihe kintu wogurira mugenzi wawe wowe utokwigurira kandi ufite amafaranga? Ngo ni ikihe kintu wogurira mugenzi wawe wowe utokwigurira kandi ufite amafaranga? Nomugurira no kwibanzirizaho. Ukigurira iki? Kigurira basi kihuzu nyuma yaho kamugurira. Rero jewe ndavuze ni ikihe wewe utogurira undi? Utogurira undi, wogurira undi ariko wowe tokwigurira kandi ufite amafaranga akwiye. Akwiriye? Mba nafite. Mba nafite. None nakubwiye ni ikihe kintu wogurira undi wowe utokwigurira kandi ufite amafaranga? None wobanza ukamugurira. Oya, uwo mugurira gute wewe utabanje kwigurira? Nje nguheze example. Njewe ndashobora kugurira umuntu, tuvuge basi nomugurira basi nke inzoga, ariko njewe sinzigurire. Uwo mugurira inzoga ariko njewe sinigurire. None wowe nawe ndakubaje, ni iki wogurira mugenzi wawe utokwigurira kandi ufite amafaranga? Nobanza akamusororera. Nobanza akamusororera wa. Kujya gusorera ni byiza. Cyane. Hari ugusororera nyine kubiri. Hari ukumusororera icyo akeneye. Nimba akeneye reba hari inzoga. Nimba akeneye nyine nakubajije wewe ni ikihe basi wewe wamugurira ukakimugurira ukamubwira nje ndakuguriye ariko wowe ntucigurire kandi ufite amafaranga? No Ngatubwiye. Niko. Reka tu nje nagwaye example. Nomugurira itabi. Itabi? Itabi ubumwishe. Kujya kugurira umuntu itabi. Ataba ari keneye. Oya si itabi. Nje nkubwira ikindi nawe urakimbwira. Ninkubwira nawe urambwira. Kivuge. Jewe ndashobora kukugurira isanduka. Kayikugurira bakayiguhambamo. Ariko njewe sinyigurire. Ntabwo ni ibindi. Nawe ga rero wowe ni iki wamugurira wowe utokwigurira? Naje numugurira itabi. Itabi. Wewe ntugigurire. Naje sinjye. Reka nkubaze ikindi kintu. Imagine uri mu nzu ifungiranye hose nta muryango wo gusohokeramo, wocahe? Uba upfuye. Woca. Ntiwoca kandi bafunze imiryango yose. None wowe kurabona atari mu idirisha woca. Wowe woca basi kuri imagine wogira ute? Taha. Wogumamwo ugapiramo ukipira. Guys, thanks cyane kudukurikirana. Imana ibahe umugisha.